Muraho neza abakunzi b'Inkuru Nshyashya TV. Nonaha reka mbahereze umugani, umugani wa Nyamunini. Uyu Nyamunini yari umwami, ariko yakundaga kurya cyane. Muri make yari igisambo. Kera habayeho umwami witwaga Nyamunini, izina rye rikaba ryaravugaga ukuri kwe. Yari munini mu nda, munini mu kwikunda, ariko mutoya mu mutima wiwe. Nyamunini yari umwami ukunda kurya cyane kurusha uko yakundaga abantu. Igitondo cyose yazindukaga abaza ati: "Niki twateguye uyu munsi?" Yajyaga abaza ati: "Abaturage baramutse bate?" Iyo abashyitsi bazaga, Nyamunini yabicazaga neza, bakamwegereza utwo kurya utwo ari two twose, bakatumwegereza hafi ye. Abaturage bagasigara barebana amaso yuzuye inzara, ndetse mu nda hameze nabi cyane, imitima yuzuye amaganya. Hari n'abantu bamwitaga umwami urya amarira y'abaturage, kuko buri kintu cyinjiraga mu nda ye cyabaga cyanyuze mu marira y'abaturage. Umunsi umwe umusaza w'umunyabwenge yazanye impano, arangije aravuga ati: "Mwami wacu, nkuzaniye impano idasanzwe." Nyamunini araseka cyane, aravuga ati: "Niba itaribwa, iyo mpano sinyishaka." Umusaza yaramusubije ati: "Ni indyo ituma umwami abona ukuri." Nyamunini ayiriye akayimara, ni uko umwami yamerewe nabi cyane. Arangije ararakara cyane, aravuga ati: "Ubu se iki ni iki ndiye?" Umusaza aramusubije ati, amusubiza atuje, aravuga ati: "Mwami wanjye, wariye amagambo y'abantu, ubu uzatangira kuyumva." Abari aho bose baraseka, Nyamunini nawe araseka, ariko iryo seko ryari iry'akanya gato cyane. Iryo joro Nyamunini yirose ari mu isoko, ariko nta muntu n'umwe wamurebaga. Yarose ari ku meza yuzuye ibiryo, ariko nta kintu kiri kumuhaza. Yumvishijwe amajwi y'abana barira, bari kuvuga bati: "Data, data, twashonje." Yumvise abagore bavuze ati: "Yariye ejo hazaza hacu." Nuko yakangutse asanga arimo kurira, inda ye ari nini cyane, iranyeganyega, umutima we ukabengerana. Nibwo bwa mbere Nyamunini yari arize, atari ukubera inzara, ahubwo ari ukubera ukuri. Bukeye Nyamunini yahamagaje abaturage bose, yicara hasi, akuramo ikamba rye, aravuga ati: "Nari umwami w'inda, ndi igisambo, ndetse sinigeze mba umwami w'abantu. Nari munini ku mubiri, ariko muto ku mutima. Munyigishije uko ngomba kwitwara nyako binyuze mu marira yanyu." Abantu baraceceka cyane, bamwe bararira, abandi baracyamushidikanyaho. Nyamunini arakomeza ati: "Uhereye uyu munsi nzabanza kumenya uko mubayeho mbere y'uko menya ibyo ndya, ibyo ndi burye ngo byateguwe ute." Isomo risekeje rero ariko riremereye: Nyamunini yaje kugabanya ibiryo bye, atangira gusangira n'abandi, ariko abantu bakavuga bati: "Igitangaje si uko wagabanije ibyo kurya, ahubwo ni uko watangiye gutekereza neza." Abana barasetse, abagore baraseka, ariko amarira y'ejo ntiyibagiranye. Uyu mugani rero urakwigisha iki? Umwanzuro w'iri somo rikomeye ni uko ubwami si inda yuzuye n'imitima, ahubwo ni umutima wuzuye icyizere no kubana neza. Ubuyobozi butaryarya nibwo bukenewe na rubanda nyamwinshi. Wumva amarira y'abandi aba atangiye kuba umuntu muzima. Guseka ni byiza, ariko kutababaza nibyo byiza kurushaho. Ndabakunda cyane cyane, Imana ikomeze ibandebere icyoroshye. Ciao.